Kuwa mbere ukwezi kwa cumi na kumwe itariki cumi n'eshatu 2023 uyu ni umunsi wa 317 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi nzakugira nk'igiti kinini cyera imbuto gifite igicucu Ezekiyeli 17:23 ku musozi muremure wa Isirayeli niho nzaritera naryo rizagaba amashami yera imbuto ribe umwerezi mwiza kandi ibiguruka by'amoko yose bizibera munsi yawe mu gicucu cy'amashami yawe niho bizaba umva iki giti Imana igiye gutera ari wowe ijambo rya mbere ngo kizahinduka igiti gifite amashami yera imbuto ugiye kwera imbuto ubuzima usigaranye icya kabiri ibiguruka byose bizabona icumbi kuri wowe ni ukuvuga ngo uzaba ubuturo bw'abadafite ubuturo icya gatatu abantu benshi bazihisha bazicara mu gicucu cyawe abishwe n'izuba Imana ikugize igisubizo muri ibi bihe si igisubizo gusa ahubwo Imana iguhaye kuramira benshi ngo nkugize igiti kinini cyera imbuto gifite igicucu akiri iryo sezerano mu izina rya Yesu Mana ndagushima ko uyu mwene data muzamuye ku musozi muremure ahubwiye kumutera akazava mu ishami ryera imbuto rizaba umwerezi mwiza ibiguruka byose bizaba munsi mu gicucu cy'amashami ye niho abantu benshi bazaba urakoze kubimukoreye mu izina ryawe amena